Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze kuri iyi channel. Nanone uyu munsi mbazaniye amakuru atari meza habe na gato pe! Aya ni amakuru mabi, amakuru ateye agahinda, amakuru ababaje, ni amakuru ajyanye n'abavandimwe bacu batuye muri Nigeria. Hari amakuru nabyutse mbona mu gitondo avuga ko muri Nigeria abakirisitu cyangwa se umukirisitu uwo ari we wese aho ava akagera, uwo ari we wese, waba umusaza cyangwa se umukecuru, waba umukobwa cyangwa se umuhungu, waba umugabo cyangwa se umugore, waba warihaye Imana, waba utarihaye Imana, waba uri umupagani, waba uri umusinzi, witwa ko ari umukirisitu wese ari mu kangaratete gakomeye cyane. Uti byagenze gute? Ni ukuvuga ngo amakuru nakiriye ni uko bari kugufata bakagenda bakagushingura uri muzima, baba batagushingura uri muzima bakakwica, bakagutwika, ibintu birakomeye mbese. None ubu ngubu utangiye kwibaza ngo biri gukorwa na bande, biri gukorwa mbese biri kugenda gute? Ibyo nibyo ngiye gusobanura mu magambo make ntatinze. Ni ukuvuga ngo ukuntu biri kugenda, niba mubizi neza, Nigeria ni igihugu cyiganjemo abayisilamu, kandi niba mubizi neza, kuva kera na kera, kuva na kera, abayisilamu n'abakirisitu ntabwo bajya bumvikana, ubundi ntabwo bahuza mu myumvikane, ntabwo bumvikana. Ubundi abayisilamu n'abakirisitu ntabwo bahuza, usibye wenda mu Rwanda wavuga ko hateye imbere, amadini yose abasha kumvikana, abakatolika bagasangira n'abaporoso, abaporoso bagasangira n'abadeperi, abapantekote bagasangira n'abayisilamu, mbese nyine bakiyumvanamo nk'iki, nk'abavandimwe. Ariko muri Nigeria ni ukuvuga ngo byakomeye pe, byakomeye. Abakirisitu bameneshejwe, abandi batwikiwe, abandi bishwe. Hari amashusho nyine aba atemewe guca ku mbuga nkoranyambaga nka gutya, nko kuri YouTube, kuko YouTube ihita ibihana. Ni ukuvuga ngo mba nyashyizeho mukayareba. Bari kubashyingura ari bazima, bari kubashyingura ari bazima kugira ngo wumve ko iby'abakirisitu nabyo byafashe indi ntera, byatangiye kugorana cyane. So rero nagira ngo niba uri umukirisitu cyangwa se niba utanari we ariko uzi gusenga, usengere abanyanigeria bagenzi bene wacu b'abakirisitu. Niba nawe uri umuyisilamu ukaba uri mu Rwanda, ukaba utemera cyangwa se utemeranya n'iryo yicwa ry'abo bantu, nawe basengere, usabe Allah agende abarengere. Ni iyo nkuru nagira ngo mbagezeho, ni inkuru ibabaje kandi iteye agahinda. Mukomeze mubasengere kandi Imana ikomeze ibahe umugisha, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ciao ciao, ndabakunda.